Ishonga ryo guteka rihuza igihugu cy'Ubugande ndetse n'u Rwanda nimaze gufata indi ntera ndetse no gutanga indi sura mu karere k'ibiyaga bigari aho usanga ba chef home hotel atandukanye kandi bakomeye bayitabira aya marushanwa. Iri rushanwa ryitwa Silver Chef ubusanzwe ritegurwa na Gorilla Highland mu rwego rwo guteza imbere umwuga wo guteka ndetse n'ubukerarugendo. Iri rushanwa ryabaye ryitabiriwe n'aba chef bagera kuri 12 aho buri wese yerekanaga impano afite mu guteka. Gusa bose bagombaga kurushanwa guteka ifi yaba fillet cyangwa se ibyo bita crayfish nubwo kugoma amafi yo mu bwoko bwa lobster ndetse bakanakora ifunguro ribanza bita starter. Buri wese uko yamaraga guteka ifunguro rye yegeraga abashinzwe akanama nkemuramaka kugira ngo bumve ibyo yatetse hanyuma hatorwemo utetse neza kurusha abandi. Akanama nkemuramaka nubwo bitari bikoroheye gutoranyamo uwa mbere kuko bose bari bafite ishyaka ryo gutsinda haje kuvamo uwatetse neza kurusha abandi witwa Alan Mukasa. Yabashije guhimba ifunguro akoresheje ibirungo bamuhaye ndetse aritegura mu buryo bunogeye ijisho. Byari ibyishimo kuri Alan ngo gusa kuri we ntago byari byo cyane ndetse ngo nta nubwo yakeka ko ashobora guhiga abandi kuko buri wese yari yajyanywe no gutsinda. Ndishimye cyane birakomeye kuvuga ibyiyumviro byanjye ariko narinze ntabwo nabitekerezaga. I never expected it. My advice to my fellow chefs whom I competed with and other chefs from Rwanda, Kenya, Uganda and all of Africa, the key to success first is God, then second doing research. You have to do research, you have to be creative, innovative and make use of the local products, because without research you can't be the best. And that's what I'm standing on right now, because I do my research, I do my creations, then I try them out. Ubusanzwe irushanwa rya Silver Chef riba buri mwaka kuri inshuro ryabereye mu gihugu cya Uganda umwaka utaha muri 2018 rikazabera mu Rwanda.